Aha ngaha turi mu murima, uyu ni umurima w'ibireti, abantu badasobanukiwe neza ibireti, uyu ni umurima w'ibireti rero turimo uko mureba, abantu bataramenya ibireti ni ibi ngibi. Ibireti, imirima ni uku nguku umurima w'ibireti uba umeze, uru ni uruyange rw'imirima y'ibireti rwose, ibi ni ibireti bahinze ku bantu batari babizi. Murabona ukuntu hangana, nagiye ngerageza no kubibereka rwose kugira ngo mubirebe neza, izi ntabwo ari indabo, ntabwo ari indabo zisanzwe bategura, oya, ahubwo ibireti ni uku nguku biba bimeze rwose, murabona ko ibi byose mubona by'umweru ni ibireti. Ibireti rero ni uku nguku biba bimeze rwose. Aha hari abari bambajije ngo icyayi bagihinga gute, ngo ibireti, hari abantu bambajije ngo icyayi n'ibireti ngo babihinga gute. Ku batari bazi rero imirima y'ibireti, dore ni uku nguku biba bimeze. Iyi ni imirima y'ibireti mubona bingana gutya. Ibi byose ndi kubereka aha hose do murabibona hose ko bigiye bisa, ibi byose ni imirima y'ibireti rwose. Hanyuma n'icyayi nzagerageza ngende nkibereka. N'icyayi nzagerageza njye gushaka imirima y'icyayi mbereke n'uko basoroma icyayi. Nshigaje kuzagenda mbereka uko basarura ibireti iyo byeze, ukuntu ibireti bisarurwa. Hari hano aha mabuze ari ku isambura. Kuma beats is aha ingo sha sha kandi n'ibintu bisukiriye. None yakuragamo bakamuhereza. Ubwo musoro nze ndawufite. Ubundi ibyo ni ibiki murimo gusoroma? Ni ibireti. Ni ibireti. Ni ibireti. None se ubwo ngubwo babitegura gute bamaze kubisoroma? Iyo bamaze kubisoroma, Mwereke abadukurikiye bari aha, abari kureba iyi videwo, mubabwire, barimo barayireba. Iyo tumaze gusoroma, iyo bamaze kubisoroma barabigenda bakabyanika kuri sopirwa, kubera babisoromaga bitumye. Bakabyanika hariya kuri sopirwa, bamara kubyanika bikavamo umurama w'izindi mbuto. Hakavamo umurama w'izindi mbuto. Iyi niko bigendaga. Bagahereza abaturage bose, buri muturage wese Wese afite akibonamo. umurima, bakamubwira ati akibonamo. hinga, n'itegeko baba basizeho. Bose bakibonamo. Bose bakibonamo. Bose bakibona. Bose bakibonamo. Hari n'abantuza Abaderege. abaderege. Ni abaki? Iyo basanze utakoze Abaderege ni abaki? Abadage ni babandi bashinzwe ibi. Nibo bashinzwe bino. Bakuvuga ati turasanga umwaka tutaguhaye, ugiye guhinga, tuzabirandura, tuzabishyira hasi. Bakabirana kandi nawe byose. ntacyo tuzabyereka ubuyobozi. Niyo wasizemo ibirayi babirandura ugashyiramo ipureteri. Nta kindi wahingamo, bahingamo. Nta kindi wahingamo ibi bireti bitari byahinga. Baza bagasingamo agatusi nk'ubu, bagaca igiti nk'iki Bakagisingamo. Bagasingamo, bavuze nawe ugomba Iyo kwibwiriza. bamaze gusingamo rero nta kindi kintu washyiramo atari bigiyemo. Iyo bamaze kubikora bisa nk'iki se? Amajyane Reba nk'ubu izi pureteri zigiye kuvamo wenda uko zirangiza wenda ni umwaka ugiye kuzamo kw'ibirayi, nuko niko uzarangira ubwo nuko. Bihita birangira, bizahita bivamo. Bizahita bivamo, batera ibindi. Batera ibirayi. Ugu ni umurama. Ugu ni umurama. Ugu ni umurama. Urabona tuno Ugu ni twumye. umurama. Tuno twumye hasigara tunoye. Niba ufite umurima wo kuza guteramo, urarandura. Urarandura. Ugisire ngo uze. Uze gutera. Utotora ubwo bwasigayemo bwumye. Niko bimeze. No gukonkomora. Ubwaka nako gutera, nako gusinga, nako gutera. Ubwo n'akano kubera yakagize neza, ubwo nako gutera kano. Koramo umwanda. Ubwo n'akano nako gutera. Reba rero. Ubwo ibindi byose ukagira ngira ngo ugahita utera. Imvura yagwa bikamera. Bikamera. Tubasize mu maboko yawe. Batsongoramana. Nasongoramana nsongoza umwana wawe, ogeramana nanjye mbona ubugingo, mama yeramana nanjye mere nka poromana we, umusize mu maboko yawe, abana bawe wabarekura Ubasize mu maboko yawe. Paul Kagame wamurekura yagwamana we. Ubasize mu maboko yawe yawe. Inyuma n'amateka wamu tumusize mu maboko yawe, ugeramana nanjye mbona ubugingo.